Nongeye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ni umunezero mwinshi kongera kuganira namwe uyu munsi. Uyu munsi ntago ndi bufate umwanya munini, ndashaka kugira ngo mbagezeho nkuko mwabisomye kuri titre, niki Imana yankoreye gikomeye cyangwa se kidasanzwe cyatumye mfata iminsi 7 yose nyishima ku ma réseaux sociaux cyangwa se ku mbuga nkoranyambaga. Hari impamvu zatumye mfata iyo minsi 7 nkuko mubyibuka bamwe muri mwe nashyize kuri Facebook, WhatsApp, amafoto atandukanye mvuga nti mfashe icyumweru cyo gushima Imana. Icyumweru cyo gushima Imana ntago cyari icyumweru cyo gusaba, ntago cyari icyumweru cyo gusenga, ntago cyari icyumweru cyari icyumweru cyo gushima iby'Imana yari yankoreye. Abantu benshi baribajije ndetse barampamagaye, hari abantu bagiye bantelefona, ariko benshi baranyandikiye ku ma message yaba kuri Facebook yaba kuri WhatsApp, bambaza bati se tubwire Patrick Kamanzi niki cyabaye, Imana yakoze iki, tubwire. Ubundi nashakaga kubivuga, igihe cyose nashatse kubivuga numvaga umutima utandekurira, nashaka kubivuga nkumva umutima utandekurira, ni nkaho hari ijambo rimbwira ngo butegereje uzagira igihe cyo kubuvuga, none cyagiye ni iki ngiki, kuko nigihe nabishatse ntabwo byakunze, ariko uyu munsi birakunze. Noneho muri makeya mwarakurikiye naramamaje mu buryo bukomeye, mari iminsi 7 ndimo kuramya Imana no kwihimbaza, nyishima, nyiririmbira, nyitazira. Nari mfite umunezero mwinshi mu mutima wanjye, umunezero ndashobora kuvuga. Naryamaga nezerewe, nkirirwa nezerewe, nkajya mu kazi nezerewe, simbizi nabikwifuriza. Ibyo bihe byari ibihe byiza, ibihe bikomeye cyane. Niki cyabiteye? Uyu munsi nibwo ngiye gusangira nawe ubwo butumwa kugira ngo ubashe kumenya impamvu. Hari abambwiye bati cyangwa se abaketse, baravuga bati buriya wasanga umuryango we wamusanze mu Bubiligi, yabonye ibyangombwa, none famille yaje, buriya niyo mpamvu arimo gushima Imana. 90% y'abantu banyandikiye, aho niho barasaga, aho niho bagushaga bati buriya famille yaje, niyo mpamvu bafite umunezero mwinshi cyane. Nukuri nabyo si bibi, Imana ibikoze nayishima, ariko mbabwiza ukuri, sinzi urwego nabangezemo rwo kutizera cyangwa se rwo gukunda, nabyiti gukunda isi cyane, simbizi, kugira ngo mfate iminsi 7. Bavandimwe, hari ibintu byinshi byo gusengera, hari ibintu byinshi byo gushimira Imana. Kuba mu Bubiligi cyangwa se famille yanjye kunsanga mu Bubiligi ni parti imwe y'imigisha nemerewe nkiri hano ku isi. Imana ibishatse naba hano, Imana itabishatse naba handi n'umuryango wanjye, icyo si ikibazo. Hari ibintu byinshi byo gusengera, hari ibintu byinshi byo gushimira Imana, hari ibintu ibikoze gutyo Imana ihabwa icyubahiro, Imana ishimwe. Ariko sinshobora gufata iminsi 7 ngo nshime Imana kubera ko yampaye inzu, kubera ko yampaye imodoka nziza, kubera ko yampuje n'umuntu ukomeye runaka, kubera ko yampaye ibifaranga runaka. Sinzi cyabaye rwose. Nayishima Mana urakoze cyane, niba ari ubuhamya nkabutanga, ariko sinshobora gufata iminsi 7 shima Imana ngo nuko yazanye umuryango wanjye mu Bubiligi nkaho mu Bubiligi ari mu ijuru. No, kanema. Yego birashoboka, ariko ngiye ku giti cyanjye ntago nabikora, sibyo? Nayishima yego, ariko apana iminsi 7. Iminsi 7 nafashe yari irenze umuryango wanjye, yari irenze amafaranga, yari irenze ibizu, yari irenze ibyubahiro byose iyi si ishobora gutanga. Nkurikira neza. Mwijoro ryo ku itariki 13 z'ukwezi kwa 10 umwaka w'2018, murumva ko harenze imyaka 2 n'amezi hafi 3, naragenderewe. Mu yandi magambo, ushobora kubifata nk'ibintu bisanzwe,
ariko njye nabifase nk'ibintu bidasanzwe kuko bibonwa na bake kuri iyi si, bibonwa na bake. Niyo mpamvu nafashe uwo mwanya kugira ngo mpimbaze Imana, nyiramye iminsi 7 nyibwirana Imana, wakoze, ukwiriye icyubahiro, ukwiriye ishimwe, ukwiriye kuzamurwa, ukwiriye gupfukamirwa, ukwiriye kuririmbirwa, ukwiriye kubahwa. Mana, byari ibihe byiza cyane. Muri iryo joro natashye ku itariki 12 mvuye ku kazi. Kuba bino murazi imirimo yino ukuntu ikuvuna ugataha wavunaguritse. Nanjye icyo gihe nakoraga ahantu hari akazi kabi kagoranye cyane. Natashye numva nabaye ibyatsi. Ngeze mu rugo ndasinzira. Ngiye gusinzira, nari naniwe cyane. Ndavuga nindyama simpamya ko ejo nzabyuka ngiye gukora. Hari vendredi, hari kuwa gatanu. Tuva ku kazi batubwira ngo kuwa gatandatu hari intuza, hari akandi kazi kubera amakomande special yari yaje ku kazi. Noneho bitari biteganyijwe badusaba gukora samedi. Ntashye vendredi, ndarya mbere yo kuryama numva ndananiwe pe. Hari nko masasta z'ijoro, mfata telefone yanjye nohereza umuyobozi wanjye message mubwira ko ejo bitazanshobokera kuza ku kazi, ndumva ntameze neza. Aransubiza ati nta kundi. Ndaryama. Muri uko kuryama bigeze mu rukerera, kwa kundi guhera amasaha 10, saa 11, saa 12, muri urwo rukerera ngiriye yerekwa. Mwumve neza, ngiriye yerekwa. Narindi ahantu hano mu Bubiligi, ndi kuri telefone ndimo kuvugana n'umumama umwe twasenganaga aho nasengaga mbere, za ntambara zabayeho kubabizi zitaraba, za zindi zatumye ducikamo ibice bibiri, bamwe bajya uruhande rumwe abandi bajya urundi. Icyo gihe twari tukiri hamwe. Uwo mumama twarasenganaga hano mu Bubiligi. Ndi kuri telefone yanjye ndimo kumuganiriza. Nari meze nk'umuntu twari tumeze nk'abantu batari baherukanye. Ndi kuri telefone ndimo kumuvugisha, ndamubwira amakuru, ndimo kumubaza amakuru, nawe ambaza amakuru, wese iminsi myinshi, ibintu nk'ibyo twari dukumburanye kuri telefone. Muri ako kanya ndimo kumuvugisha kuri telefone, sinzi ukuntu naje kubona ahantu narindi ikirere cyose, nubuye amaso mu ijuru mbona ikirere cyose aho narindi kirahindutse mu kanya ko guhumya no guhumura. Ikirere kirarabagirana, kibaye cyiza mu buryo udashobora gusobanura. Ikirere cyose kiba umucyo, wa mucyo wuzuye imirasire imeze nk'izuba, imeze nk'imirasire y'izahabu. Muri ako kanya nubuye amaso ndavuga ni wow, mbega ikirere cyiza. Ubona hari ikintu kibaye mu kirere udashobora gusobanura. Muri ako kanya ntitegereza, ariko ndi kuri telefone turimo kuvuga, ariko ibyo yavugaga sinabyumvaga kuko ngiye nireberaga ikirere. Muri uko kureba ikirere, mu kanya ngiye kubona mbona icyo kirere cyarabagiranaga mu buryo bukomeye cyane, kirafungutse. Muri uko gufunguka kubw'ibitangaza, mbona ifarashi y'umweru iturutse muri icyo kirere irimo kuza igana ahondi. Iyo farashi y'umweru hejuru hari hicayeho Yesu. Hari hicayeho Yesu Kristo, umwami w'abami, ari ku ifarashi nini nandi amuherekeje, barimo kugana aho narindi. Nditegereza ndavuga ni noneho kuri telefone mera nk'umuntu utaye ubwenge gato. Ndavuga nti mama, simvuga izina ry'uwo mama, ndamubwira nti mama, umva ahantu ndi uziko ndimo kureba Yesu araje. Arambwira ngo bingwiki, nti Yesu arimo kuza mama. Ndavuze induru n'ibyishimo byinshi n'umunezero mwinshi cyane. Ndavuga ni none ntibishoboka kuko uwo Yesu nari ndimo kureba
ibya bindi apana wa mu Yesu benshi bamanika mu mazu, benshi ari mu mazu wa mukinnyi wa filme, apana uriya Yesu nyawe, isura ye ntushobora kubona amagambo yo kugusobanura ubwiza bwe. Yari umucyo, yari izahabu, yari imirasire y'izuba, sinzi, yari afite ubwiza budasanzwe. Mbona arimo kumanuka, isura ye ukabona ari imirasire gusa. Ndavuze induru, mama, Yesu araje. Arambwira ngo ngwiki, ndamubwira Yesu arimo kuza, nguye arimo kuza. Uko yari arimo kuza nanjye ndimo kwiruka, kuko nabonaga arimo kuza, ariko hari abantu benshi bari bamutegereje batamubonye. Noneho n'uwo mumama ndamubwira ni araje. Arambwira ati none se araje gute, niki kibyemeza? Ndamubwira mama, araje n'ukuri, nguyu nta nubwo ari kuvuga ngo ari kure, nguyu ari hafi yanjye, araje. Ndakwinginze umva unyu. Ati none ndabyumva, ariko se niki kibyemeza ko ari we, niki kibyemeza ko aje? Avuze gutyo numva gahinda mu mutima, ndavuga mama, emera Yesu nguyu, nta nubwo ari kure bya bindi byo kuvuga ngo ejo nguyu ndimo kumureba, so bambwiye, so nabonye kuri za WhatsApp na no, nguyu imbere yanjye arimo kuza. Uwo mumama arambwira ati nge sinzi, umva afite gushidikanya kwinshi. Noneho muri uko gushidikanya nge ndavuga ni reka mfata amafoto mbashe kuyamwereka kugira ngo abashe kwemera. Mfata telefone yanjye ntangira gufotora, ndafotora. Ubwa kabiri ndafotora, najya kureba muri foto kugira ngo nyimwoherereze, ndetse nohereze no kuma WhatsApp, Facebook, hehe hose mbabwire ni Yesu araje. Muri ako kanya nkareba ya foto nafotoye, nkabura ifoto. Nacisha ngavuga ariko na ifoto ko ntarimo kubona ifoto. Nkongera ngafata ngafotora, nashaka nkabura. Ndavuga mama, emera n'ukuri ndimo kugerageza, emera kwaje. Reka da umumama akansaba ibimenyetso, agashidikanya akavuga ati no, ntago ari byo. Numva mfite agahinda kenshi kandi cyambabaje kurushaho. Ni umumama wari umaze nk'imyaka 20 mu gakiza, w'umurokore azimana, ariko ari yatashe cyane ku bintu by'ubucuruzi by'amafaranga n'ibiki byose. Yego n'umurokore, afite umurimo mu itorero, ariko n'umutima we uri yatashe ku bintu by'isi nkuko benshi bimeze. Maze kumubwira gutyo numva aranze. Icyo nakoze niki, nahise mbireka. Amafoto yanze kugenda, amafoto ntayo mbona, ndamureka. Noneho muri ako kanya ngiye kubona mbona Yesu akomeje kumanuka. Uriya mu mama ndangije ndavuza induru, ndavuga nti none se mbigenze gute? Mbona afite gushidikanya kandi nta kindi gisubizo mfite, nta kindi kimenyetso mfite ngomba kumuha. Muri ako kanya numva mfite agahinda kenshi. Ese uretse we n'abandi barabyemera gute ko ari benshi bategerewe bagomba kumubona, bagomba kumenya ko agarutse kandi aje kudushaka? Muri ako kanya ndimo gutekereza gutyo, nza kubona inzozi zirashize. Nari nkiryamye ntabwo nakangutse, nkomeza ndasinzira. Ubwo ndi mu nzozi ndimo kurota. Muri ako kanya nza kubona umumarayika. Harenze iminota mikeya ndasinzira. Maze gusinzira muri ako kanya nongera kubona umumarayika. Mbona noneho marayika umwe araje. Umumarayika aje, yaje afite umwanya ubaze, nta segonde nimwe yo gupfusha ubusa. Mbona araje, aje ndamwitegereza. Numva ndishimye, ndavuga niyo umumarayika, none umbonye marayika. Yo, bwari ubwa mbere kugira inzozi nk'izo mu buzima, yerekwa nk'iryo ngiryo rikomeye. Bwari ubwa mbere mu buzima kuva nabaho, kuva namenya Imana, kuva namenya Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye. Bwari ubwa mbere. Ndavuga nti yo araje. Ndareba, ndamwitegereza, ndavuga marayika araje arimo kumanuka. Ndamureba, ndavuga ni yo, ndishima cyane. Icyo nakoze niki, ndavuze ni noneho wenda uyu nguyu reka mfate foto, noneho wa mumama washidikanyaga n'abandi batabyemera ndi bubereke ko marayika namwibone. Nawe mfata telefone yanjye ndafotora, ndongera ndafotora. Rien,
nareba mu ifoto ngasanga ifoto irabuze, numva mfite agahinda, ndareba mbura ifoto nimwe, ndongera ndafotora ndamubura pe muri foto, muri appareil ifoto ya telefone yanjye. Icyo yakoze niki, yaje arimo kwiruka, ngiye kubona mbona muri quartier twari dutuyemo hano mu Bubiligi, mbona agiye ku nzu imwe, ava ku nzu imwe ajya ku yindi, yavaga ku muryango umwe ajya ku wundi, ava ku muryango umwe ajya ku wundi, ava ku muryango umwe ajya ku wundi. Karakanya k'amasegonde, vuba ariko ari muri speed ikomeye, ameze nk'umuntu bahaye tuvuge nk'iminota 30 kuba arangije mission yiwe. Iminota bamuhaye sinyiza, ariko cyari igihe gito cyane kandi agomba gucunguza uburyo mwete ibyamuzanye akabirangiza. Maze kubyitegereza gutyo mbona arimo kugenda, noneho ngerageza kwitegereza n'icyarimo gukora. Nza kumva arimo kubwira abantu, ababwira ati aho ageze akababwira ati Yesu araje. Ni nko kubaha ni nko kuvuza impanda cyangwa se kuvuza sinye, kubaha sinye cyangwa se kubaha ikimenyetso cya nyuma cyo kubabwira ko Yesu aje, ni mwitegure araje. Nta mwanya yari afite wo gupfusha ubusa, avuga gutyo vuba abwira abantu inzu ku yindi, ababwira ati Yesu araje. Nta yindi message yarababwiraga araje. Noneho agiye kurangiza ababwira ko aje, abantu bitegure. Ndamwitegereza ndareba, ndavuga ni wow, none se aba bantu ndabaha ikimenyetso ko n'uyu nguyu telefone yanze gufata? No kuvuga ko nta kimenyetso kindi nari mfite cyo kubwira abantu koko uriya marayika ariko kazi kari kamuzanye. Ako kanya mba ndakangutse, numva ngize agahinda mu mutima. Ako kanya nahise mfata telefone yanjye ku gitanda, hejuru ku mutwe w'igitanda, ntangira kwandika izo yerekwa ebyiri nari maze kubona kugira ngo ntabyibagirwa. Ndabyandika, ariko uko nabyandikaga numvaga mfite umunezero mwinshi, numvaga mfite n'agahinda kenshi. Urabyumva? Kubera iki? Kubera ko natekerezaga wa mumama umaze imyaka mu gakiza agikeneye ibimenyetso bigaragaza ko Yesu Kristo aje. Numva ndababaye cyane, ndavuga ni se none se mu itorero hari abakristo bameze gutyo bagitegereze kwemezwa ari uko babonye batoma baracyari mu nzu y'Imana? Ako gahinda ndakagira. Ikindi nagize agahinda gakomeye kuko ndimo kureba byayerekwa, ndimo kureba wa mumarayika ava hano arimo kujya ava ku nzu imwe ajya ku yindi. Naribajije ni se habuza abantu bakora uyu murimo marayika arimo gukora wo kuva ku nzu imwe ajya ku yindi? Naje kubona igisubizo ko turi mu gihe gikomeye, abantu nibatanakora ba marayika bazakora, amabuye azakora, ariko bamamaze hirya no hino ku isi. Dukurikije ibihe turimo bikomeye, isi irimo kwivurugutamo, ni ikimenyetso gifatika ko Kristo ari ku muryango, kuko niwe wenyine nk'umwami w'abami azahagarika iyi midugararo yose iri ku isi. Nta mwana w'umuntu uko yaba ameze kose azahagarika ibi bintu. Nibi bingibi turimo turakeka ko wenda turi muri guma mu rugo, muri confinement, ejo hazaba ibindi, haze inkingo, haze ibindi bitandukanye nkuko twabivuzeho ubushize. Tugakeka ko wenda nyuma inkingo niziboneka hazakaza confinement ya kabiri, ya gatatu, ya kane, ya gatanu, ibintu bizasubira iburyo bongo. Nta gusubira mu buryo, ahubwo isi iragenda iva mu bibazo ijya mu bindi, iva mu bibazo ijya mu bindi, kuko igihe cy'ubukwe kirageze. Umukwe n'umugeni bagomba guhura, ubukwe bukaba. Kwitegura nk'itorero. Noneho iryo yerekwa ngira agahinda kenshi ko kumva ko abantu ntibarimo kumva, kandi Imana irimo kutwereka ko ibihe birimo kurangira. Noneho muri uko gukanguka maze kwandika, ndasenga, narasenze, shima Imana, ndayiramya guhera saa 12 kugeza saa 3:51 nibwo narebye ku isaha, ndangije yari 9h51. Ndebye ndavuga ni ndarushye, ndananiwe, numva ndananiwe, ndavuga ni reka ndyameho gatoya kuko hari izindi gahunda nari mfite. Muri uko kuryama yari mu masaa 4, ndaryama, ndyamye ngira iyindi yerekwa. Ni ukuvuga uwo munsi wari umunsi w'ibitangaza, tariki 13 z'ukwezi kwa 10 2018 wari umunsi w'ibitangaza. Ndaryama,
maze kuryama ngira iyindi yerekwa ya gatatu naryo rikomeye. Nabonaga ndi ahantu ndi kumwe n'abantu benshi b'amoko atandukanye, hari harimo abera n'abirabura. Turi hano muri ibi bihugu, hari ahantu tugomba kujya twese twurira ubwato. Tugiye muri ubwo bwato, aho kugira ngo tujye aho twagombaga kujya, mbona batangiye kujyana ubwato ahantu tutagomba kujya. Mu kanya gato babuhagarika ku nkombe y'uruzi, hari ibyatsi byinshi, bahagarika ubwo bwato. Babuhagaritse, ngiye mu mutima wanjye ndeba abantu turi kumwe, ndavuga nti sasa aba bantu n'aha hantu turi siyo tugomba kujya, kuko hari ahandi ngomba kujya, ariko aho ndi siho. Ndahava gute? Naje kugerageza uko mbacunga, mbonye basa nkaho barangaye, simbuka ubwato, ninjira ishyamba, ndirukanka. Muri uko kwiruka nari mfite ubwoba bwinshi ko bankurikiye, kuko nabonaga abo bantu turi kumwe nubwo bitwaga ko ari ab'Imana, ntago bari ab'Imana. Mbibona gutyo ndavuga hari ahantu ndimo kujya, ngomba kwirukanka. Uri mu mwuka arimo kumva ibyo ndimo gusobanura, wenda ntibiri bukunde ko nsobanura izi nzozi uko bikwiriye, ariko umwuka wera aragusobanurira. Ndagenda ndirukanka, barankurikira, bamaze mbona nkaho barimo kunkurikira. Narirukanse n'imbaraga zanjye zose, ndangije nza kubona ko nabakwebye. Nza gutunguka ahantu hamwe, mbona abantu, ndababaza nti hari bisi ngomba gufata, kandi iyo bisi uko mbizi birashoboka ko yansize. Mwamenya aho iyo bisi iri? Barambwira ngo komeza imbere, iyo bisi iri imbere. Ndirukanka, umwuka hafi gushiramo, n'imbaraga zanjye zose n'ubushobozi bwanjye bwose kugira ngo iyo bisi itansiga, kuko isaha yari igeze kandi nabonaga nkaho ndimo gukererwa. Narirukanse, ku isegonde za nyuma mbona ya bisi nyigezeho, nayo igera ku cyapa. Twahagereye rimwe, ni ukuvuga ko igihe nahageze nayo yahise ihagera ku kanya. Ihageze, ndeba niziriwe cyane, mbona bafunguye umuryango. Muri uko gufungura umuryango hari amasegonda 3. Nari mfite segonda, pani minota, segonde 3 gusa kugira ngo ninjiremo bafunga umuryango tugende. Sinzi ukuntu narangaye isegonda imwe gusa, mbona bisi bagiye gufunga umuryango. Ndasimbuka, mfata bya byuma biba biri aho abantu binjirira, ndabifata ndabikomeza. Maze kubifata mbikomeje, ariko amaguru yose ari hanze. Bisi baragiye, kuko yari afite amasegonda 3 kujyana abo yagomba kujyana. Bisi iragenda izamuka umusozi muremure. Kuri uwo musozi muremure wabonaga iyo ndekura gato nari kugwa mu kabande, nkibagiranwa ngapfa, bikarangira ko hari kure cyane pe. Iyo bisi nyijyamo, ariko amaguru anaganaga, ndimo kurwana kugira ngo ninjire wese muri iyo bisi, kuko nagomba kwinjiramo neza, ubundi tukajya kuri destination yaho twagomba kujya. None muri uko kurwana, ndarwana, ndakomeza. Bari muri bisi hari harimo abantu barimo kuramya Imana, bayihimbaza, banezerewe, b'amoko atandukanye, abera n'abirabura, bashima Imana, bayiramya, burona bari mu munezero mwinshi. Ndavuga niyo nkumva nkeneye kugeramo, kuko niho hari amahoro yanjye, niho hari gukira kwanjye. Noneho muri uko gushaka kwinjira, abari muri iyo bisi bambonye bose baraceceka, bangirira agahinda kenshi. Bamwe batangira kurira, kandi ntibafite uko bari bunkurure. Ifale ko nirwanaho ngenyine ninjiremo, nta kumfasha. Noneho muri ako kanya ndarwana. Muri uko kurwana ngiye kubona mbona batangiye kurira, abandi batangiye kunsengera, baringinga, barasenga kugira ngo mbashe kwinjira. Nkoresha imbaraga zose zishoboka, ngiye kubona mbona ni kubise ku kuguru, ngo kubita muri bisi ndani, nditerura, bakomeza gusenga, bararirimba. Ngiye kubona mbona izo mbaraga zinjugunye muri bisi ndani, umuryango urafunze. Abari mu nzu bose, abari muri bisi bose bavuza induru, barishima, bashima Imana, barayiramya, abandi bararira, baboroga, bavuga Mana urakoze kuba umwana wawe abashije kwinjira muri modo. Noneho babanze kwishima, nanjye numva ndanezerewe, numva nguwe neza, numva ndishimye cyane. Ako kanya bararamya Imana, barayihimbaza, dukomeza urugendo rwacu tujya
aho hantu h'umunezero h'ibyishimo. Ako kanya ndakanguka sobanukirwa ko ndi mu rugamba rukomeye, ngomba gukora ibishoboka byose kugira ngo mbashe kwinjira muri iyo bisi neza, kuko iyo bisi irimo kutuganisha heza. Iyo bisi ni agakiza. Iyo bisi ni nk'ubwato bwa Nowa. Muri iyi minsi y'imperuka tugomba kwinjira mu bwato, kuko imvura igiye kugwa byanze bikunze, ibimenyetso byose turimo kubireba. Imana ibaho umugisha. Maze kurota ibyo byose haje kunyura igihe. Nyuma y'icyo gihe nkomeza mu byishimo bidasanzwe, nkomeza kuramya Imana mu buryo budasanzwe. Namaze iminsi nk'itatu njya ku kazi, ndi mu rugo, ndaho njya hose, numvaga mfite amarira, numvaga mfite ibyishimo, numvaga nezerewe. Kubera iki? Numvaga Imana yangiriye ubuntu bukomeye kumishurira ibintu bikomeye nk'ibyo ngibyo. Tubishyize kuri uyu munsi bavandimwe, ni ibihe bya nyuma turimo. Imana yashatse kunyereka za nzozi narose zo kugaruka kwa Yesu, za nzozi z'umumarayika. Hakenewe abantu bahaguruka kugira ngo bavuge ubutumwa bwa nyuma, kandi nta saha yo gutakaza ihari. Umunota ku wundi, mu bigeragezo, mu mvura, mu bibazo, mu mbeho, uko byaba kose, twese hamwe duhaguruke dukorere Imana yacu, kuko turi ku isaha ya nyuma. Uko ibyo byose maze kubiteranya, harenze igihe nkomeza akazi mu buryo busanzwe. Nyuma y'igihe kinini nongera tena kujya muri uwo munezero wo gushima Imana yanjye. Nicyo gihe naje kuvuga niyo iby'Imana yankoreye, ngomba gufata icyumweru kimwe cyo kuyishima. Narayishimye, numva nezerewe, numva nuzuye umunezero mu buryo budasanzwe. Nukuri nta kindi cyabiteye, nuko Imana yangiriye ubuntu kunyihishurira, kandi ikanyereka n'uburyo ki isi ihagaze muri iyi minsi, uburyo ki itorero rihagaze muri iyi minsi, uburyo ki abakristo benshi barimo ariko bagikeneye ibimenyetso bitandukanye bigaragaza ko Yesu Kristo arimo kugaruka. Ikindi, ibisarurwa ni byinshi, abasaruzi ni bake. Niyo mpamvu nabonye marayika wenyine amanutse ayibwira abantu ko isaha ya nyuma igeze. Wowe nanjye, iki ni igihe cyo guhaguruka tuvuga ubutumwa bw'Imana uko biri kose. Tujye iburasirazuba, iburengerazuba, ikusi n'ikaskazi, kugera ku mpera y'isi, tuvuga ubutumwa bw'Imana. Soje kuri iri jambo Abaroma 8 umurongo wa 35 haravuga ngo, ninde wadutandukanya n'urukundo rwa Kristo? Mbese ni amakuba, cyangwa ni ibyago, cyangwa ni ukurenganwa, cyangwa ni inzara, cyangwa ni ukwambara ubusa, cyangwa ni ukuba mu kaga, cyangwa ni inkota? Nk'uko byanditswe ngo, turicwa umunsi ukira bakuduhora, twahwanijwe n'intama z'imbagwa. Oya, ahubwo muri ibyo byose turushishwaho kunesha n'uwadukunze, kuko menye neza yuko naho rwaba urupfu, cyangwa ubugingo, cyangwa abamarayika, cyangwa abategeka, cyangwa ibiriho, cyangwa ibizaza, cyangwa abafite ubushobozi, cyangwa uburebure bw'igihagararo, cyangwa uburebure bw'ikijyepfo, cyangwa ikindi cyaremwe cyose, bitazabasha kudutandukanya n'urukundo rw'Imana ruri muri Kristo Yesu umwami wacu. Bavandimwe, igihe isi irimo, tugeze mu isi igomba kudutegeka kudakorera Imana, kubera ko ibintu bitubuza kuyikorera ni byinshi. Iyo mureba akaga kari kuri iyi si, aho turimo kugana mu gihe kiri imbere, kuvuga Yesu bizaba ari ingorane zikomeye cyane. Uzemera kuvuga Yesu nk'uko isi bishaka, cyangwa uvuga Imana gusa nk'uko isi bishaka, ariko ntuvuge Yesu. Noneho kubwira ijambo dusorejeho, nta kintu na kimwe kigomba kutuvana mu rukundo rw'Imana. Nta kintu na kimwe kigomba kutubuza kubwira abandi ko Yesu Kristo ari ku muryango, arimo gukomanga, ageze ku rugi, agiye kuza gutwara itorero. Nta kintu cyatubuza na kimwe kubwira abantu ko ibi bintu byose biri ku isi byarahanuwe.
niki tugomba gukora wowe nanjye ni uguhaguruka kugira ngo tubwire abantu ukuri kuzuye tudatinya, haba ibikomeye haba ibyoroheje, ntitugire ubwoba, tuvuge Kristo kuko ari ku rugi kandi araje vuba. Imana ibaho umugisha, icyubahiro kibi cy'Imana, kuko nta wundi uzabirangiza ibibazo biri kuri iyi si nkuko nabibabwiye uretse kuza ku bwami bw'Imana. Dusenge tuti Yesu, ubwami bwawe nibuze, icyubahiro gikomeze kibi cy'Imana yacu. Mana, ndagushima wowe urimo gukurikira ubu butumwa ushaka guha ubugingo bwawe Yesu Kristo. Subira muri sengesho, niba wemeranya n'umutima wawe ko Yesu akwiriye gutaha mu buzima bwawe, vuga uti Mwami Yesu, nje imbere yawe, nciye bugufi, ndakwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye. Unyandike mu gitabo cy'ubugingo, ubwo uzaza gutwara abawe nanjye ntusige. Umbere Imana, nkubere umwana, umbere data, nkubere umwana, mu izina rya Yesu. Ubugingo bwanjye bwose mbushyize mu maboko yawe, ndasenze nizeye mu izina rya Yesu, amen. Imana iguhe umugisha niba ukoze iryo sengesho ushaka kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Ukeneye ibindi bisobanuro birambuye cyangwa ubundi bufasha, watwandikira kuri iyo email ubona, cyangwa se ukaduhamagara, cyangwa se ukatwandikira kuri WhatsApp nkuko ubibona byanditswe kuri ekran aho ngaho. Murakoze, Imana ibaho umugisha. Mwami Yesu, nsengeye amahoro, imigisha, nsengeye ubumwe bw'itorero mu gihe nk'iki kugira ngo tubashe gukora ikintu waduhamagariye. Uha umugisha umuntu wese wakurikiye ubutumwa, uha umugisha umuntu wese uzabusangiza abandi nabona bikwiriye, uha umugisha itorero ry'Imana, kandi urusheho kudusobanurira no kutwiyereka kugira ngo turusheho kwitegura, tuzi neza ko igihe cyageze, uri hafi kugaruka. Ndagushima mu izina rya Yesu, amen. Amahoro y'Imana abane namwe. Shalom.